igitabo ibyakozwe n'intumwa igice cya 8 imbere y'urukiko rukuru rw'Abayahudi. Iki gice gishingiye mu byakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 12 kugeza kwa 42. Umusaraba wari igikoresho cyo gukorezaho isoni no kwiciraho urw'agashinyaguro, nyamara niwo wazaniye isi ibyiringiro n'agakiza. Abigishwa bari abantu boroheje, nta butunzi cyangwa intwaro bari bafite uretse ijambo ry'Imana. Nyamara bambaye imbaraga za Kristo, bagiye kwamamaza inkuru itangaje yo kuvuka kwa Yesu n'umusaraba we, ndetse batsinda babarwanyaga bose. Nubwo batari bafite icyubahiro cy'isi no kumenyekana, bari intwari zo kwizera. Mu kanwa kabo hasohokaga amagambo mvajuru yanyeganyije isi. Muri Yerusalemu, ahari haganje urwikekwe rukomeye kandi hakaba imyumvire iteje urujijo ku byerekeye uwari warabambwe nk'umugome, niho abigishwa bakomereje kuvuga amagambo y'ubugingo bashize amanga, babwira Abayahudi by'umurimo wa Kristo, icyamuzanye, kubambwa kwe, kuzuka, hamwe no kujyanwa mu ijuru kwe. Abatambyi n'abatware b'urusengero batangajwe no kumva ubuhamya bwumvikana kandi budakebake bw'intumwa. Imbaraga y'Umukiza wazutse yari yasutswe ku bigishwa, kandi umurimo wabo ukagendana n'ibimenyetso n'ibitangaza byatumaga buri munsi abizeye biyongera. Iruhande rw'inzira aho abigishwa banyuraga hose, abantu baryamishaga abarwayi ku mariri no ku ngobyi kugira ngo Petero nahanyura nibura igicucu cye kigere kuri bamwe. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo wa 15, aho hazanwaga n'abatewe n'abadayimoni. Imbaga y'abantu yarabakikizaga, kandi abakiraga bateraga hejuru basingiza Imana kandi bagaha icyubahiro izina ry'Umucunguzi. Abatambyi n'abatware b'urusengero babonye ko Kristo abarushije icyubahiro. Ubwo Abasadukayo batizeraga umuzuko bumvaga intumwa zivuga ko Kristo yari yarazutse mu bapfuye, bararakaye cyane. Babonye ko niba intumwa zemerewe kubwiriza iby'Umukiza wazutse kandi zigakora ibitangaza mu izina rye, inyigisho yo kuvuga ko nta muzuko uzaba aho yari kwangwa na bose, maze igice cy'Abasadukayo kigasenyuka. Abafarisayo bo barakajwe n'uko inyigisho z'intumwa zari zigiye gusenya imihango ya Kiyahudi kandi zigatuma ibitambo bitagaciro. Kugeza icyo gihe, ibyo bagerageje byose kugira ngo bakome mu nkokora ubutumwa bw'abigishwa byabaye imfabusa. Nyamara kuva ubwo, Abasadukayo n'Abafarisayo bemeza ko ubutumwa bw'abigishwa bwahagarara, kuko bemezaga ko aribo bishe Yesu. Abatambyi bazabiranyijwe n'uburakari, bahereye ko basumira Petero na Yohana, babashyira mu nzu y'imbohe. Abayobozi bo mu ishyanga ry'Abayahudi bari barananiwe gusohoza imigambi Imana yari ifitiye abantu yitoranyirije. Ab'Uwiteka yari yarabikije ukuri kwe batatiye inshingano bahawe, maze Imana itoranya abandi kugira ngo bakore umurimo wayo. Mu buhumyi bwabo, aba bayobozi bazabiranyijwe n'icyo bitaga uburakari bwera, maze bahagurukira barwanyaga inyigisho zabo bakundaga. Ntibashoboraga kwemera ko bishoboka ko bo ubwabo batasobanukiwe neza n'ijambo ry'Imana, cyangwa ko barisobanukiwe uko ritari, cyangwa ngo bakoreshe ibyanditswe uko bidakwiriye. Bakoraga nk'abantu badatekereza neza. Baravuze bati, aba bigisha barimo bamwe b'abarobyi, bafite uburenganzira ki bwo kuvuga ibintu bihabanye n'inyigisho twigishije abantu? Biyemeje guhagarika izo nyigisho, maze abazamamazaga babashyira mu nzu z'imbohe. Abigishwa ntibigeze baterwa ubwoba cyangwa ngo bacibwe intege n'ibyo bagiriwe. Mwuka Muziranenge yabibukije amagambo Kristo yavuze ati, umugaragu ntaruta shebuja, niba bandenganyije namwe bazabarenganya, niba bitondeye ijambo ryanjye n'iryanyu naryo bazaryitondera. Ariko ibyo byose bazabibagirira babahora izina ryanjye, kuko batazi uwantumye uwo ari we. Bazabaca mu masinagogi, kandi igihe kigiye kuza uzabica wese azibwira ko akoreye Imana umurimo. Ariko ibyo mbibabwiye kugira ngo igihe cyabyo nikigera muzibuke ko ari jye wabibabwiye. Yohana igice cya 15 umurongo wa 20 kugeza kwa 21, na Yohana igice cya 16 umurongo wa 2 n'uwa 4. Imana yo mu ijuru, umutware ukomeye w'ibibaho byose, yitaye ku kibazo cyo gufungwa kw'abigishwa, kuko abantu barwanyaga umurimo we. Nijoro marayika w'umwami yakinguye inzugi z'inzu y'imbohe abwira abigishwa ati, nimugende muhagarare mu rusengero mubwire abantu amagambo yose y'ubugingo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 19 n'uwa 20. Iri tegeko ryari rinyuranye rwose n'amabwiriza yatanzwe n'abatware b'Abayahudi. Mbese abigishwa baba baravuze bati, mbese dushobora gukora ibi tutarabaza abacamanza ngo baduhe uburenganzira? Oya, Imana yari yarababwiye iti, nimugende, maze barayumvira. Binjira mu rusengero mu museke barigisha. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 21. Ubwo Petero na Yohana bageraga kubizera, maze bakabasubiriramo uko marayika yabayoboye akabacisha hagati y'abasirikare barindaga inzu y'imbohe, kandi akababwira gukomeza umurimo wari warahagaze. Bagenzi babo baratangaye baranishima cyane. Hagati aho, umutambyi mukuru n'abari bafatanyije nawe
bahamagara abanyarukiko n'abakuru bose b'Abisirayeli. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 murongo 21. Abatambyi n'abatware bari bariyemeje gushyira ku ntumwa icyaha cyo kwigomeka, bakanazirega kuba arizo zishe Ananiya na Safira ndetse n'ubugambanyi bwo kwambura abatambyi ubutware bwabo. Bizeraga ko ibi bizatuma abantu bahagurukira icyo kibazo maze bakagirira abigishwa nk'uko bari baragenje Yesu. Bari basobanukiwe ko abantu benshi batari baremeye inyigisho za Kristo bari barambiwe ubutegetsi bw'igitugu bw'abayobozi b'Abayahudi kandi bakifuza ko haba impinduka. Abatambyi batinyaga ko abo bantu batanyuzwe n'ibemera ukuri kwamamazwaga n'intumwa kandi bakemera ko Yesu ari we Mesiya. Uburakari bw'abantu bose bwari kuba ku bayobozi mu by'idini, bityo akaba aribo bagomba gusobanura iby'urupfu rwa Kristo. Biyemeje gufata ingamba zikomeye kugira ngo ibi bitaba. Igihe bahamagazaga imbohe kugira ngo zizanwe imbere yabo, batangajwe cyane no kubwirwa ko imiryango ya gereza bayisanze ikinze neza, abarinzi bahagaze imbere yayo, nyamara ntaho wabona imbohe. Mu kanya gato haje inkuru itangaje igira iti: "Dore ba bantu mwashyize mu nzu y'imbohe bahagaze mu rusengero barigisha abantu." Maze uwo mutware n'abasirikare baragenda babazana ku neza kuko batinyaga rubanda ngo batabatera amabuye. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo 25 na 26. Nubwo intumwa zakuwe mu nzu y'imbohe mu buryo bw'igitangaza, ntabwo zari zirinzwe kugira ibyo zibazwa ndetse no guhanwa. Igihe Kristo yari kumwe nabo yari yarababwiye ati: "Ariko mwirinde kuko bazabagambanira mu nkiko." Mariko igice cya 13 umurongo wa 9. Igihe Imana yaboherezaga umumarayika ngo bafungure, byari ikimenyetso cy'urukundo rwayo ndetse n'icyizere ibahaye ko iri hamwe nabo. Kuri bo iki cyari igihe cyo kubabazwa bazira uwabahaye ubutumwa bwiza babwirizaga. Mu mateka y'abahanuzi n'intumwa tuhasanga ingero zikomeye zo kuba indahemuka ku Mana. Aho kugira ngo bice amategeko y'Imana, abahamya ba Kristo bihanganiye gufungwa, kugirirwa nabi ndetse n'urupfu bwarwo. Amateka yasizwe na Petero na Yohana n'ay'ubutwari nk'andi ayariyo yose yabayeho mu gihe cyo kwamamaza ubutumwa bwiza. Ubwo ku nshuro ya kabiri bari bahagaze imbere y'abantu bashakaga kubarimbura, nta bwoba cyangwa gushidikanya kwigeze kugaragara mu magambo yabo no mu myifatire yabo. Igihe umutambyi mukuru yabazaga ati: "Ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina? None dore mwujuje Yerusalemu ibyo mwigisha, murashaka kudushyiraho amaraso ya wa muntu?" Petero yarabasubije ati: "Ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu." Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 murongo 28 na 29. Umumarayika uvuye mu ijuru niwe wabakuye mu nzu y'imbohe kandi anabategeka kujya mu rusengero kwigisha. Igihe bakurikizaga amabwiriza ya marayika, bumviye itegeko ry'Imana kandi bakomeje kuryubahiriza batitaye ku cyo byari kubasaba byose. Mwuka Muziranenge yaje kubigishwa, maze abaregwaga bahinduka barega, bashinja abanyarukiko kuba barishe Kristo. Petero yaravuze ati: "Imana ya sogokuruza yazuye Yesu uwo mwishe mumubambye ku giti. Imana yaramuzamuye imushyira iburyo bwayo ngo abukomeye n'umukiza ahesha Abisirayeli kwihana no kubabarirwa ibyaha. Natwe turi abagabo bo guhamya ibyo hamwe n'umwuka wera uw'Imana yahaye abayumvira." Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 30 kugeza kwa 32. Bityo Abayahudi barakajwe n'ayo magambo. Bahereye ko bafata icyemezo cyo gukoresha itegeko mu bubasha bwabo, kandi nta n'urundi rubanza rubayeho cyangwa ngo bahabwe uburenganzira n'abayobozi bakuru b'Abaroma bategeka ko izo mfungwa zicwa. Bari basanzwe bariho urubanza rw'amaraso ya Kristo, none ubwo bifuzaga cyane kwiyandurisha n'amaraso y'abigishwa be. Ariko mu bari bagize urukiko harimo umuntu umwe washoboye kumva ijwi ry'Imana ryumvikaniraga mu magambo y'intumwa. Uwo muntu witwaga Gamaliyeli, umufarisayo w'inyangamugayo kandi wari umuhanga akaba n'umutegetsi wo hejuru. Yabonye ko intambwe mbi abatambyi bashaka gutera izagira ingaruka zikomeye. Mbere yo kugira icyo abwira abari aho, yasabye ko imfungwa zisohorwa. Yari azi neza abo yavuganaga nabo kandi yari azi ko abishe Kristo batazabura gusohoza imigambi yabo. Ababwirana ubwitonzi ati: "Yemwe bagabo b'Abisirayeli, nimwitonde mumenye uko mugirira aba bantu. Muzi ko mu minsi yashize Teyuda yahagurutse avuga yuko ari umuntu ukomeye, nuko abantu nka 400 baramukurikira. Bukeye yaricwa, abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa. Hanyuma ye mu minsi yo kwandikwa haduka umunyagalilaya witwaga Yuda, agomesha abantu benshi baramukurikira, nawe aricwa n'abamwumviraga bose baratatana. Kandi none ndababwira nti, muzibuka aba bantu mubarekure, kuko iyi nama n'ibyo bakora n'ibiba bivuye ku bantu bizatsindwa, ariko n'ibiba bivuye ku Mana ntimuzabasha kubatsinda. Mwirinde mutazaboneka ko murwanya Imana." Byakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 35 kugeza kwa 39. Abatambyi babonye ukuri kw'ibyo babwiye, bahera ko bemeranya na Gamaliyeli. Nyamara gupfukirana urwikekwe n'urwango rwabo ntibyari koroha. Bamaze gukubita intumwa no kuzikangisha urupfu kugira ngo ntizizongere na rimwe kubwiriza mu izina rya Yesu, bahera ko barazirekura ariko batabishaka.
Intumwa ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe n'uko zemereye gukorwa n'isoni bazihora iryo zina. Nuko ntizasiba kwigisha no kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iminsi yose mu rusengero n'iwabo. Byakozwe n'intumwa igice cya gatanu umurongo wa 41 n'uwa 42. Mbere gato yo kubambwa kwa Kristo yari yararaza abigishwa b'amahoro ababwira ati: mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye, icyakora simbaha nk'uko abisi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Yohana igice cya 15 umurongo wa 27. Aya mahoro ntabwo ari amahoro azanwa no gukora ibyo abisi bakora. Kristo ntiyigeze ashakira amahoro mu kuzura n'ikibi. Amahoro Kristo yagiye asigiye abigishwa be nayo imbere mu mutima si ay'inyuma, kandi ayo mahoro yagombaga kuzabana n'abahamya be mu mvururu no mu makimbirane. Kristo yivuzeho ati: mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Matayo igice cya 10 umurongo wa 34. Umwami w'amahoro niwe wari gutuma abantu batandukana. Uwari wazanywe no kwamamaza inkuru nziza no gushyira ibyiringiro n'ibyishimo mu mitima y'abana b'abantu, yashoje urugamba ruhatanira mu mutima rukabyutsa ibyifuzo bikomeye byo mu mutima w'umuntu. Aburira abayoboke bati: mu isi mugira umubabaro. Bazabafata babarenganye, babajyane mu masinagogi no mu mazu y'imbohe, babashyira abami n'abategeka, babahora izina ryanjye. Muzagambanirwa n'ababyeyi ndetse n'abavandimwe banyu na bene wanyu n'inshuti zanyu, bazicisha bamwe muri mo. Yohana igice cya 16 umurongo wa 33 na Luka igice cya 21 umurongo wa 12 n'uwa 16. Ubuhanuzi bwasohoye mu buryo bugaragara cyane. Agasuzuguro, umugayo n'ubugome, byose ibyo Satani yashoboraga gushyira mu mitima y'abantu byageze ku bayoboke ba Yesu. Ibi kandi bizongera gusohora mu buryo bukomeye, kuko umutima wa kamere ukiri umwanzi w'amategeko y'Imana kandi ntuzigera wumvira ibyo awutegeka. Muri iki gihe abantu ntibumvira amahame ya Kristo kuruta uko byari bimeze mu gihe cy'intumwa. Urwango rwatumye habaho urusaku ngo nabambwe nabambwe, akaba ari narwo rwatumye abigishwa batotezwa, ruracyakorera mu batumvira Imana. Umwuka umwe nk'uwatumye mu bihe by'umwijima abagabo n'abagore bafungwa, bagacirirwa mu mahanga ndetse bakicwa, umwuka wateguye iyicarubozo ryakorwaga n'urukiko rw'itorero gatolika ry'i Roma rwahanaga abataremeraga inyigisho zaryo, umwuka wateguye kandi ushyira mu bikorwa ubwicanyi bwakorewe umutagatifu Bartolomayo kandi ukenyegeza umuriro ahitwa Smithfield, uwo mwuka uracyakoresha imbaraga yuzuye urwango mu mitima itarahindutse mishya. Amateka y'ukuri kuva kera yigaragaje nk'intambara hagati y'icyiza n'ikibi. Umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza wakomeje gutera imbere muri iyi si, ubangamiwe no kurwanywa, kwicwa, kuba mu kaga kenshi no kubabazwa. Imbaraga yatumaga abantu bo mu gihe cyashize bemera gutotezwa bazira Kristo yari iyihe? Iyo mbaraga yari ubumwe bari bafitanye n'Imana, mwuka muziranenge na Kristo. Kunengwa no gutotezwa byatandukanyije benshi n'inshuti zo ku isi, nyamara ntibyigeze bibatandukanya n'urukundo rwa Kristo. Nta na rimwe umuntu ugeragezwa n'umugaru w'iyisi akundwa n'umukiza we nk'igihe arenganywa zirukuri. Kristo yaravuze ati: nanjye nzamukunda mwiyereke. Yohana igice cya 14 umurongo wa 21. Igihe umwizera ahagaze imbere y'inkiko z'iyisi kubera ukuri, Kristo amuhagarara iruhande. Igihe ari mu nzu y'imbohe, Kristo aramwiyereka kandi agakomeresha umutima w'urukundo rwe. Igihe yicwa azira Kristo, Umukiza aramubwira ati: bashobora kwica umubiri ariko ntacyo bashobora gutwara ubugingo. Nimuhumure nanesheje isi. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, niko gukiranuka kwanjye. Yohana igice cya 16 umurongo wa 33 na Yesaya igice cya 41 umurongo wa 10. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyizwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Azacungura ubugingo bwabo, abukiza agahato n'urugomo, kandi amaraso yabo azabaha igiciro cyinshi imbere ye. Zaburi 125 umurongo wa 1 n'uwa 2 na Zaburi ya 72 umurongo wa 14. Uwiteka nyiringabo azabarinda, Uwiteka Imana yabo izabakiza nk'ukiza umukumbi w'abantu be. Bazamera nk'amabuye meza atatse ku ikamba ashyizwe hejuru y'igihugu cye. Zekariya igice cya 9 umurongo wa 15 n'uwa 16.